kije cyose ndabunda bunda narirukanwe nabo bantu bashaka kunyica nkaba nsaba gusubizwa mu rugo rwanje n'ubuyobozi president wa republika nkabashaka kukurikirana karengane kanje nk'umuntu wakoreye igihugu sinkwiye no kurengana ni iki gituma ashobora kwamburwa umudari wanjye uri mu kagambane narawukoreye niyo mpamvu president wa republika wawumpaye nsaba ko ari we wawunyambura amaze gukurikirana ibyanjye wajyana intumbute ko intumbu utayijyana uri umwe wajyana intumbute ubuyobozi ntibugukurikirane ngo bukubaze ariko amakuru yizewe bakaba bari baramuguriye baramuguriye ngo azanyice nagiye kuburana n'uwo muntu wanyishe wanteye ikitibe mu mugongo nsiga urukiko rumukatiye imyaka itatu n'amafaranga ibihumbi 600 ngeze imuhira wa muntu asambo naraje yarankurikiye nza kumenya amakuru ko abo bantu banyica bari bamuguriye bahise baterateranya amafaranga baragenda bayatanga niba baratanga umucamanza ariko birashoboka kuko impamvu nkeka ko bayahaye umucamanza akamurekura amurekura bari bamukatiye nuko bwakeye najurira hasigaye iminsi ibiri ngo ubujurire burangire najyana impapuro zo kujurira abacamanza bakazanga bakanga kuzakira mpita mbona ko nyine naguzwe uyu munsi karengera akaba agenda yigamba ko n'ubundi azanyica kuko bamwishyuje amafaranga yabo bari bamuhaye ngo anyice ntiyamuhanya noneho nagira ngo utubwire ingaruka bya bikugiraho uravuga uti ndi kubundabunda ubaye ute impamvu bundabunda ni iyihe ni ugutinya ko bari bukwice nta mutekano ufite Ikaze nshuti bakunze mu Mavu TV online nize ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane kuri mwe mwese mwakomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye turabakunda cyane rero twiyemeje kugira ngo dukomeze dushakire abantu neza abantu babane batuje baturanye baturane batuje kandi babane mu mahoro nibyo byiza nibyo tukunda gushaka nibyo dusaba abantu badukurikira mwese kariwo mujya mwagenderamo kugira ngo tubashe ku ubana neza nkuko rero muri kubibona turi kumwe n'umusaza usheshe akanguhe rwose ubona ko akuzeho arujukuruje ntabwo mbeshya araza kutwibwira noneho dutangire tuganira watangira wibwira abakurikira umubavu TV online murakoze munyamakuru nitwa Augustin Ndabakenga abantuye mu karere ka Huye mu murenge wa Rusatira mu kagari ka Gafumba mu mudugudu wa Ruvugizi nkaba rero hari akarengane nagiriwe nshaka kugira ngo nibura mukangereze kuri perezida wa Repubulika nyakubahwa Paul Kagame maze imyaka irenze ibiri ntotezwa ndenganywa nkaba ndi umwe mu bantu babaye inyangamugayo narokoye abantu 26 bahigwaga muri Jenoside yakorewe Abatutsi 94 nkaba ndi umwe mu bantu babaye inyangamugayo z'inkiko gacaca naciriye imanza mu rukiko gacaca dukiranura abaturage turabunga abakoze ibyaha barabihanirwa babere barataha nkaba rero nyuma y'ibyo narakorewe akarengane ako karengane rero niko tugira ngo twinjiremo ugasobanura abadukurikiye muri kano kanya kugira ngo n'uwo washatse kugezaho ikibazo cyawe akimenye ejo tutazumva ngo byagenze gutya kuko n'ubundi mu gihe cyashize numva hashize nk'amezi 11 ngira ngo nibwo bari baguteye igisongo mu mugongo nabyo urabigarukaho ariko nagira ngo utangire none uheraho ngaho ubwo tureba akarengane kari kuva hehe biragenda bite bimeze bite murakoze akarengane kanjye katangiriye mu myaka ibiri ishize abaturage bariremye basengera mu murayari barabanza bamwe baraza barambwira ngo nindeke kuvura ku cyumweru ngo kandi nze nsengera iwabo ngo nintabikora bazanyitendekaho ubwo nari mbwira ibyo n'umudamu witwaga Mukamazimpaka Eugenia ari kumwe na bagenzi be nibo babanje kunteguza ko nintaza gusengera iwabo bazanyitendekaho rero numvise ko gusengera aho umuntu ashaka ari uburenganzira bwe ibyo sinabyubahirije bafata bagaba igiteri iwanjye nijoro n'abanyamuryango babo bibasengana muri yari
bavuza bafata amadebe barare bavuza ku rugo rwanje bafata n'amasafuriya ibikoresho byose ne amadebe n'ingoma byose barare bavuza ku rugo rwanje ngo nimpaguruke ngende mvaho ngaho kubera ko nanze kuza gusengera iwabo basenye ivuriro ryanje ngo ivuriro ryanjye rigira nabi kandi nyakubahwa umunyamakuru maze imyaka 26 mvurira muri uwo mudugudu muri ako kagari muri ako karere aba mfite n'ibyangombwa byo mwihuriro ihuriro ryavuze gakondo mu Rwanda batanga nabyo na bikwereka nabyo na bikwereka dore ngibi hanyuma nkaba kuguma gutotezwa byarakomeje nyuma y'icyo gitero cyateye uwanjye ashyikazenguruka urugo gikangura abaturage bararariruka nk'abaturage bavuga ngo ni amashyaka yagarutse hashize iminsi itari myinshi igera nko ku cyumweru barangambanira bagambana n'umuntu witwa Izake Kabengera ava muri rya tsinda rindwanya riyobowe na Kabengera na Bujeniya na Kayitare na n'uwitwa Uwihoreye Agustini n'uwitwa Nzaramba na n'uwitwa Zeste akaba ndetse hari n'undi muntu ushinzwe mu kagari kacu ashinzwe njyanama yitwa Usabase uwo nawe ari muri iyo kipe n'abandi bari ku rutonde ku rupapuro nazagaragaza bibaye ari ngombwa ariko bari kwisonga nabo abo bafashe icyemezo cyo kungambanira Kabengera araza atyaza itibe kandi nyakubaha ikimbabaje iyo tibe nari naragize uruhare kuzigura dufasha akagari ngo bubake urubaraza umugabo witwa Gasingwa yakaye akazi ko kuzagura ayo matibe ya kisoko ayo matibe yazanye avuye kuyagura i Butare yahayeho Shinani uwo bita Shinani ariko akaba yitwa Kabengera Kabengera Zaki amuha itibe arayityaza aragenda arayipoza kuri poseza arabyitegura acamo amatibe abiri ayinterera mu isoko indi ayitegeye kuyitera mu musaya abantu barayifata abo bantu mvuze bari bahagaze imbere yanjye barimo Kayitari uwo n'umugore we na Gasingwa ntibigeze bavuga bati dutababiye umuntu ariko amakuru yizewe bakaba bari baramuguriye ngo azanyice ubwo nagiye kwa muganga amaze kwikubita hasi akarere bucyakaza kakorera inama mu kagari nanjye ndi kwa muganga ubwo nyuma yaho hashize iminsi ngahe nagiye kuburana n'uwo muntu wanyishe wanteye ikitibe mu mugongo nsiga urukiko rumukatiye imyaka 3 n'amafaranga 600,000 ngeze imuhira wa muntu asambo naraje yarankurikiye nza kumenya amakuru ko abo bantu banyica bari bamuguriye bahise baterateranya amafaranga baragenda bayatanga niba baratanga umucamanza ariko birashoboka kuko impamvu nkeka ko bayahaye umucamanza amurekura bari bamukatiye nuko bwakeye najurira hasigaye iminsi ibiri ngo ubujurire burangire najyana impapuro zo kujurira abacamanza bakazanga bakanga kuzakira mpita mbona ko nyine naguzwe uyu munsi Kabengera akaba agenda yigamba ko n'ubundi azanyica kuko bamwishyuje amafaranga yabo bari bamuhaye ngo anyice ntiyamwanya ubu aragenda avuga ko ngo ntabwo yayabona ngo yabasubiza ngo azanyica bari bamuhaye 500,000 nabo rero banateranije inama yo kugira ngo bayasubize abayabahaye ababwira ko azanyica nyuma yaho rero cyambwiye ko bizabaho habayeho ikibazo baragaruka banterera bamenera inzugi bamena ibirahuri inka yanjye barayitema ibyo byose nabigaragarije ubuyobozi ariko ubuyobozi bw'umudugudu ubwo bukanga kubyegera ngo kubera ko mwumvise ko haruguru ari umwe mu bo dufitanye ikibazo bandwanye niwe uyobora uwo mudugudu bamushyizeho muri iyi minsi asimbura uwari uriho kandi witwa Bujene akiriho nta bibazo nari mfite numvikanaga n'abaturage nanavura ariko aho hagiriye wo Kayitare ibintu niho byatangiye kuzamba kuko ari mu bandwa nkaba rero maze kubona banteye ibyuma naravuze nti ngiye nkwiye kuhaguruka
muri iyo minsi CNRG iraza bandega kuri CNRG uko bumvise ko umudari mfite w'abarinzi b'igihango perezida wa Repubulika ngo yari yateganije ibihembo azahemba abarinzi b'igihango bahaguruka bavuga ko badashobora gutuma nahembwa ayo mafaranga ngo kuko sinayabahaho ngo kandi baramaze kunshyira mu rubanza baragenda barega CNRG bagurira umuntu umuntu w'umucikacumu warokokeye iwacu na naje kugura inka nzigura n'umukonsiye witwa niko mbabona Joseph zari kwa Semandwa aitu amimapuro amurupapuro je nitwa Severiana tujya kuzana inka tuziguze nawe inka tujya twereka Semandwa rwa rupapuro inka raziduka hanyuma nyuma mu 2002 witwa Kabera warokokeye mu gice cy'iwacu nabwo nabigizemo uruhare kugira ngo arokoke yaje baje kujya kumureba mugamba naho araza ari ariko kanye na nyina na mushikiwe nabashikiye babiri araza atekereza CNRG ngo barashaka icyanyambuzi uwo mudari ngo namubwire ko inka narazishyuye Kabera araza abwira ko inka nazishyuye ewe nababwira ko nta n'amaraso y'umuntu ashinja ariko ngo muri izo nka avuga ko hariyo namwishyuye ngo narayimwambuje igitugu ubwo bashaka iryo jambo ngo byo kuyimwambura ntiyigeze abivuga muri gacaca ntiyigeze abivuga mu ikusanyamakuru abagize CNRG nabo ntabwo bigeze bamubaza bati kuki uyu muntu yabaye inyangamugayo agacira abandi manza kuki utigeze uvuga ko iyo nka yikwamburiye mu gitero agarinda ab'inyangamugayo akarangiza inkiko agakiranura abantu akagera ubwo ahabwa umudari w'abarinzi b'igihango mukaba mubuze igihe gishize umudari bayitanze hanyuma ejo bundi mu kwezi kwa munani mukaba ariho bamuguriye aza kwemeza ko inka nari nayimwambuye nkaba rero naje kubona ko harimo akarengane kandi nyakubahwa munyamakuru ibyo byose nabyerekaga inzego z'ubuyobozi bw'umurenge ribu bakaza muri ankete ndetse mwumvise ko n'akarere kaje na CNRG ubwo yiyizira naje kubona ko harimo akarengane nahagurutse ariko bamaze kunterera kumenera urugi no kuntemera inka ubwo rero ntabwo nari kujya mu gukora jenoside cyangwa no gukora ibigendanye nayo njyewe nari umunyamuryango wa FPR icyitwa rano itaraba FPR nkaba mfite n'agapapuro kabyemeza munyamakuru ko natangiragaho imisanzu icyo gihe ibyo byose bikaba bimwe ndimo nkurikiranwaho notezwaho zibwirira perezida wa Repubulika kuko abonye abwira mbona ntacyo bakoze aka gapapuro kakaba ari ngaka munyamakuru niwe nkeretse ndabona kanditseho ngo leta tariki ya mbere ukwakira mu mwaka w'1990 Augustine Ndabakenga hanyuma kanditseho ngo contribute to RPF ngo special fund nomero ya fakture ni 115355 niko ndi kubona handitseho ngira ngo nicyo cyanditseho umusanzu wo ntugaragara w'amafaranga ari watanze icyo gihe wenda bashoboka ko 3 nuko hasi bise ni byari 300 bya kirya gihe byari yari abavuze amadolari icyo gihe bandikaga amadolari yari amadolari ariko mu kinyarwanda ari 300 ye byari byatanze inshuro enye mu bihe bitandukanye bo iri rikaba ari ibanga ryanjye nkaba nasabaga ko na perezida yareba mu banyamuryango akareba banditse aho ngaho muri arapiye karakoze nomero zitarimo nibo bazimpaye sijya wazihaye kansanze urupapuro rwaje nyuma ya jenoside rusanga hariya igafumba rero aba bantu bose bandwanya nagize agahinda n'umubabaro kuko ntabwo ubuyobozi bwigeze buca hasi ngo burebe icyo ndimo ntoterezwa kuko muri aba bantu barimo bantoteza harimo abantu abo narokoye baciriye imanza muri gacaca harimo nanjye abo naziciriye nzicira bene wabo imiryango imwe ikaba ifunze indi ikaba iri aho yarakoreshejwe tije ndetse bamwe ntibanarangiza tije nkaba mfite n'ikibazo umuntu kutarangiza tije akaba atuye aho ngaho babizi nta ubuyobozi burebera bw'akagari n'umurenge nako n'umudugudu ntibafata uwo muntu ngo arangize tije ibyo byose nkaba ari bimwe mu byo jyewe mbona nkeka ko ari byo nzira
nkaba nongeye kugusaba rero umunyamakuru ko ijambo rindi nshaka kuzavuga narivuga mbonye uburyo bwo gushyikira Perezida wa Repubulika nkagerageza ubwo nagira narimwibwirira hanyuma wenda ku kibazo cyawe bagutera itibe ndumva narageze muri ako kagari na meya hari nagira ngo utubwire hari ibibazo bimwe abaturage babazaga biri mu byuko ngo hari abantu bapfiraga iwawe mukarara mubajyana nijoro nagira ngo gisobanura abadukurikiye kugira ngo kuko nti wari uhari icyo gihe wari uri kwa muganga wowe bakimara kugutera iyo tibe wari wagiye kwa muganga CHB ibutare niho wari uri nagira ngo bisobanura abantu kuko ibyo bintu barabivuze ariko babivuga wowe udahari rero twagize ikibazo cy'umuvuzi gakondo witwa ndabakenga gusirimba abaturage benshi bo mu nzego zitandukanye bo muri aka kagari kandi mu midugudu itandukanye rero amaze igihe akorera muri aka kagari avura baranamwemereye yuko avura abantu abaturage barabanza babana nawe bitegereza imikorere ye kandi banyakubaha turabashimira yuko mwemereye ubuyobozi ko bwegera abaturage kandi umuntu akaba ijisho rya mugenzi we ikindi cya kabiri ni uko hari ijambo rivuga ngo menya mumenye nimbura ubazwe ibyo ni ijambo muri iki gihugu rishyigikiwe cyane kuko umuntu yabera ijisho mugenzi we rero uwo muvuzi gakondo twaritegereje tubona ibyo akora ntabwo binejeje abaturage kandi birababangamiye nicyo cyatumye abaturage bahaguruka barabibaza ku kagari babaza ku murenge bigeze aho bamuhagarika by'agatega rero ntabwo twashimishijwe n'ibitaro agira abantu bakabiwe tukabona hari abantu benshi kandi abo bantu tukababazwa n'uko bakoresha imirimo myinshi kwahirira inka kwahirira ihene guhinga umuntu akahaba tukabona umwaka urashize ibiri irashize akorewe urwo rugo ibyo byaratubabaje baturuka hirya no hino n'aba hano barahaba ni abantu bapanga akazi ibyo ngibyo tubifitiye gihamya ikindi cya kabiri batubwiye ko abavuzi gakondo badacinda sango barazica ikindi cya gatatu kuvuza ingoma birirwa bavuza ingoma hariya abaturanyi ingoma zika bakumva birabashyerereje ibyo bintu nta muntu uvuza ingoma guhera buri munsi kugeza ryari keretse hari itorero hari rya bihe rya ngombwa bakabyemera nyakubahwa munyamakuru umuntu iyo ashaka kugutuka no kugusebya agutuka uko ashaka none se ko hariho ubuyobozi hari ubuyobozi bw'ibanze butayoborwa nabo bari batarajya mu buyobozi harimo ubuyobozi bw'umudugudu n'ubw'akagari n'umurenge n'akarere wajyana intumbu ute ko intumbu utayijyana uri umwe wajyana intumbu ute ubuyobozi ntibugukurikirane ngo bukubaze ejo bundi aho bavumburiye iyo tiku bakaba ariho bashakisha umuntu wavuriwe iwanjye w'umugore witwa umugore wavuriye iwanjye ahabyarira gatatu n'umugabo we Habimana narabahaye inzu baje gushakana baje ari abarwayi barakira mu bihe bitandukanye baza gukundana barashakana bajya n'iwabo barirega ko bashakanye mu buryo ababyeyi batabizi mbaha inzu babamwo kuza kugeza ubwo babyariye iwanjye abana batatu n'iwabo bana baraho uwo mudamu rero niwe baje kwifashisha kuko yasengeraga iwabo abashakira nawe inkuru yo kuvuga ngo hari umuntu wapfiriye iwanjye ngo tumuheka nijoro ngo turamujyana nibaza se uwo muntu wajyana intumbi uri umwe abayobozi bari bahari inzego z'ubutegetsi zari zihari ntawigeze ibyo bintu abindega bene umuntu ntibigeze baza ngo bavuge bati hari umuntu wacu waguye aha none numva atari urubwa ibyo ubwo rero uwo mudamu yitwa Vumiliya ubu niwe bifashishije abantu bari banamutegeye ko bazamushyirira inzu ku isima inzu yubakiwe na ntuza n'umuryango umuryango n'umudamu wanjye yari awubereye umuhwituzi
umuryango nta numwe nanibuka neza ni umuryango wubakiraga abantu bubakiye n'abandi benshi ubwo rero iwo umuntu nari narumva namugiriye neza ariko niye waje kubabwira ko ngo hari umuntu watiriye iwanjye icyo kintu bakizana amaze imyaka irenze icumi atuye aho ngaho ntabyo yigeze avuga ariko hagiye gusengera iwabo bashatse ikintu gifatika kirimo nabo bantu nagiye ncira imanza nagiye bafungishwa n'abantu banjye babashyiramo nibo banabasukuma nibo bateza ranforo bari bamwemereye ko bazamwubakira inzu iyo nzu bazayishyiraho isima nkaba rero ibyo nakarengane kandi ni ibinyoma bisa bafite niyo se bitaba ibinyoma icyo gihe ubuyobozi ntibuba bwaramfashe ubuyobozi ntibuba bwarambajije si byo bakaba barimo babivuga ubwo rero nkaba nagira ngo munyamakuru kubw'akarengane kanjye nagiriwe igafumba nkaterwa icumu n'urukiko rugahita rumurekura bateranije amafaranga akaba ari aho niba avuga ko azanyica kongera nkagira ibibazo byo kubona umudari nakoreye umudari bawutanze bawuha umurinzi w'igihango umuhizi wahize abandi barabaza abaturage barabyandika nongera ku nanone kubyemeza twashije poste de santé abagize komite y'ubumwe n'ubwiyunge mu kagari barongera barabyemeza bijya ku murenge bijya na ku karere nongeye kubona umudari usanze hariya numva ngo wageze no kuri perezida wa repubulika ngo arayisinya ngo niwe uyisinya ibyo simbizi ariko baje kujya kuzana ikintu cyo gushaka kuwunyambuza kandi ibikorwa none nda nkiba nibaza ko nawuhereye ko narakoreye abantu nkawuherwa ko ntagiye mu mashyaka menshi ko banabibazaga ngo ko kutagiye mu mashyaka nkawuherwa ko nabaye nongera guhabwa teresifika yo muri ARG utugari tungahe dutatu teresifika ibyo mu tugari dutatu Kimuna Gafumba Mugogwe baraza abana baterana abo bana bo muri ARG imfubyi za jenoside bamaze kuba abagabo bateranye n'ababyeyi babo babaza akagari ka Gafumba bati nimutwoherereze n'akamugogwe mutwohereze umuntu wahize abandi wabararokoye abantu tumuhembe naho yaba atararokoye abantu bo mu kagari kacu ariko yarokoye abatutsi havamwo abari baje mu nama aho yateraniye ku kagari ka Kimuna inama y'abacikacumu bashakisha umuntu warokoye abantu muri utwo tugari dutatu akagari ka Gafumba kari kahagarariwe n'uwitwa Mbonirera bya Korode kari gahagarariwe n'uwitwa Mukankunsi kari gahagarariwe na Mukantaganira Beatrice kari kahagarariwe n'undi mwana w'umukobwa bita Muja abacikacumu bane nibo bari bahagarariye akagari ka Gafumba abo bari bahagize kwemeza ko ndi umuhizi nahize abandi kandi bemezaga n'ibyari byarabereye mu kagari ntangazwa rero nuko CNLG irimo uyobowe n'umugabo Boniface Nabazirisa na Mukamana Nyirabagirisa abo ngabo nibo babwiye abo bantu barwanya nibo batumiwe bonyine muri iyo nama ntibigeze bahamagara abaturage baraza baravuga ngo uwo mudari narawutekenitse ngo nemejwe n'abantu bake ngo abandi baranga noneho ugenza kubaza uwukuriye CNLG Boniface Nabazirisa nti none se kuva icyo gihe mpabwa umudari hakaba hashize imyaka ingana gutya aba bantu iyo babona ko ntawuhawe n'abaturage ese baba baragiye hariya bakarega bakabyanga reba imyaka ishize ikindi narababwiye ngo nihagire umuntu uvamwo atenekene ku mudari ave mu kagara utekene kuzenguruke hariya hose noneho azawubone turebe arabona se abantu nahishe barahari bo impapuro zabo biyanditseho nandikiye n'akarere nkohereza urutonde anje ararufite urutonde rwabo narokoye senerije nayo ifite urutonde rwabo narekuye narokoye baranayibajije senerije yaratubwiye iti abo bantu narababonye bo warokoye warakoze turanabigushimira ariko turimo turashaka kubaza iyo nka kabera avuga ngo warayimwambuye none se nyakubaho iyo nka nayambuye ubu wabibonye ubu ngubu twaracanye imanza mu kagari ka Gafumba aza kuburana abantu bamwiciye abantu ntagira icyo abaza mu rukiko ko atigeze abibaza ibyo bintu bikaba bije ubu ngubu
ko muri seneri je hari impapuro mugende bazagende bareba makuru ko yaba yarigeza ashinje ko namwambuye inka mu gitero kuko byari kwandikwa kuko ibintu byose byanditswe muri gacaca bibitse muri seneri ibyo rero ni urwango ni ibintu yaguriwe zo bundi bakoze inama mu rugarama nyine barahura seneri igiye kuza barahura bamuhutuntu arazazana ijambo ngo byo kuvuga ngo namwambuye iyo nka iyo nka nari kuyimwambura gute kandi ntaba yarabivuze namwishyuye inka ziwe naguze na konsiye ikibazo mfite uyu munsi nuko barimo bavuga ngo namwambuye inka kandi atarabireze imbere ni iki gituma ashobora kwamburwa umudari wanjye uri mu kagambane narawukoreye niyo mpamvu perezida wa repubulika wawumpaye nsaba ko ari we wawunyambura amaze gukurikirana ibyanjye azaza akurikirana ibyanjye niwe nsaba kuko mu nzego zose nazigiyemo nigeze no kuza mbiregera wungirije umuvunyi muvunyi ambwira ko agiye kubikurikirana ariko nabonye ku gisubizo ntarakibona mbona biratinze kandi iki gihe cyose ndabundabunda narirukanwe n'abo bantu bashaka kunyica nkaba nsaba gusubizwa mu rugo rwanjye n'ubuyobozi perezida wa repubulika nkaba nshaka kurikirana akarengane kanjye nk'umuntu wakoreye igihugu sinkwiye no kurengana mu byo icyo gihe abaturage bavugaga ko ngo iyo uvuye n'abantu ngo bagire ingwate ukabashyira mu rugo ukabagwatira ngo bakaguma aho ngaho ibyo ni ibinyoma none se abantu bonavuraga nta bwenge bafite ubwo se baje kuregera abo bantu uko abantu nabagize ingwate none se abo bantu wafatwa abantu ko ari abantu bazaga batandukanye baturutse na meya yarababaje ati se nabo muri aka kagari gusa bati nabo mu turere dutandukanye none umuntu yaza koko akazi wawe yabona nta cyumumari akohereza undi cyangwa akazaza n'undi ibyo bintu ni urubwa ni amagambo ugushaka kugutuka gutuka uko ashaka gusa nkaba nizeye ubuyobozi bwiza bwacu bw'igihugu kuko nzi ko bushyira mu gaciro nkaba nsaba gukurikirana ibyanjye bivuye hejuru kuko inzego zo hasi naraziregeye pe umunsi bantera iki cyuma nyakubahwa meya w'akarere ka Huye yaraje na TPC baza ndi kwa muganga hanyuma nyuma yaho inkurikizi nabonye niyo kunsenyereza no kuntemera inka no kumbwira ko bazanyica kandi ibyo nabyo barabizi hanyuma ikintu cyantangaje nuko umuntu wanyishe yarekuwe yahise arekurwa uwo mwanya kandi urukiko rwa rwamaze kumucira urubanza rwamukatiye nkabona araje najyana n'impapuro z'ubujurire urukiko rukazanga bakanga kuzakira akagari karatekanye ariko hagiye hamwe ibibazo ahantu hagiye hagaragara umuvuzi gakondo ukorera hano utashoboye kumvikana n'abaturanyi cyane cyane umudugudu atuyemo aruvugizo noneho akaba harimo bamwe mu baturage bamushinja amarozi kuko ni umuntu uvura gakondo bamwe bita barangi abandi nabo bakavuga batatuvura tugakira ati turi bataraga abandi ndetse ati twebwe ko atuvura ntidukire ahubwo tugapfa twagerageje kubunga turanamuhagarika kugira ngo ikibazo tubanze tugikemure kuko yaravuraga ubu ntabwo muri iyi minsi avura ejo bundi mugihe twabonaga yuko abantu bari mu nzira nziza yo kwiyunga kandi icyo tubakangurira buri gihe ni uko twiyunze twabaye umwe amacakubiri amatiku ahantu hari amatiku ahantu hari inzangano ntabwo abantu batera imbere abo abantu bashobora gutera imbere nuko ejo nimugoroba nka saa kumi n'ebyiri n'igice haje kugaragara yuko umugabo yahohotewe agaterwa fera beto imeze nk'umutari bumwe bacukuza amabuye icyuma kinini kugira ngo yagombye kuba yavuye kwa muganga cyangwa ashobora kuba ataroroherwa ariko umuntu wakoze ibyo yafashwe kandi agomba gukurikiranwa nta muntu wemerewe kwihanira nk'uko mujya mubikangura kubera igihugu cyacu kigendera ku mategeko kandi igihugu cyacu gifite ubutabera bwunga kandi ubutabera butagira ububera n'umwe noneho nagira ngo utubwire ingaruka bikugiraho uravuga uti ndi kubundabunda ubayeho ute impamvu bundabunda ni iyihe
n'ugutinya ko bari bukwice nta mutekano mfite jewe nta mutekano mfite kubera kugabwaho igitero buri gutwebwaho igitero mu rugo no kunyica no kuntemera inzugi inka no gusenya urugo rwanje ikindi nkaba nta mutekano kuko nyine urabona se none se ubu ngubu ndi mu rugo ntabwo ndi mu rugo maze amezi abiri mbunda bunda ubwo urumva navuye no kureba uwungirije umuvunyi nabyo narabimubwiye ndetse ntanababeshya nagarukiye Nyagatare Nyagatare hari ubwo perezida yari yagiye kwataha imishinga njayo ngezeyo abayobozi barambwira ngo arabonana n'abantu bakeya 40 ngo ni umuntu abibazo yakira ngo ni muri corona hanyuma barambwira bati none ikibazo tuzagikurikira ndetse mpita mbona uwungirije umuvunyi antumaho mpa karibu nzi Kigali ndamusanga turavugana mubwiye ntekereza ibyanjye muhizo mpapuro arazifotora azabona arokoye mutekereza ibibazo byose mfite mutekereza na liste yose iri habo bantu ubwo navuze bakeya nuko arambwiye ati nzabikurikirana none rero umunyamakuru duhuye ntarataha ngitegereje igisubizo cy'uko ubuyobozi bushobora kumpamagara kuti ngwino mu rugo rwawe turakurindira umutekano ariko impungenge nagize niyo banampamagara none se bakimara kuntera iyo tibe ku buyobozi bwambwiye ko bugiye gukurikirana umutekano umuntu agafungurwa akaba yicaye ubuyobozi buzi ko yafunguwe kandi yarekuwe n'urukiko kandi atarangije ibihano agahita aza ku kanya kabona nta gikozwe kugira ngo uwo muntu asubireyo najurira ntibabwakira ubujurire nyuma yaho ngasenyerwa urugi nkatemerwa n'inka ubwo urumva mfite amahoro mfite umutekano gye ndasaba ko perezida wa repubulika umutekano nifuje muri 90 ndashaka ko awundindira kawuma nkaba nsaba uburyo bwose bushoboka ku buryo namubona nakubwiye kandi ko hari ijambo nzamwibwirira ntashoboye kuvugira ku munyamakuru reka tukushimire cyane kandi twizere ko ubu butumwa na turayikora uko dushoboye tuteye ko bumugeraho kandi numva ko washyira umwemero imana nayo izabigiramo uruhare murakoze ndabashimiye nizeye gutumika kwanyu kwa neza murakoze cyane murakoze namwe